dute kawadia mahiriwe afte amafaranga ariko namutima kuva kera nyiri muto mama yambwiye ko urukundo niruhusha numubona uzamumenya n'abamusimbura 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 arambwira atari kurabizi nti ati njyewe ninkura nzubaka inzu nini nindangiza ngura imodoka ngure na gitari ati ubundi njye ngenda shakisha abana ku muhanda b'impfubyi abari ku muhanda bose bamayibobo ati njye mbatwara muri ya modoka yanjye ngende bashyire muri ya nzu nini ati nta gitari yanjye njye mbacurangira kandi yabimbwiye ari umwana muto akiga muri primaire ibi by'ejo ubundi njye kumubwira gitari yawe nkantunguye ariko ka video nabonye karanshimishije cyane nkereka abantu benshi b'inshuti zanjye nawe gano uziko nagize umuhanzi navuga ntazaba nka Diamond Marayika ande bisanye rwagukunze nibane rubudatana darima Wamutunzi yandora nziza ibyivugo biba byinshi ntiyatinze gukoma amashuti mba ndagombyaye ngasiga ande marayika ande wisanyiro wagukunze Imane rubudatana darima ndirabitegetse Bakunzi ba Kwezi TV twongeye kubasuhuza tunabashimira uburyo mukomeza kubana natwe mudukurikira mu biganiro n'amakuru atandukanye tubageza uyu munsi tugiye kuganira n'umwana muto yafite impano idasanzwe n'umwana w'umukobwa uzi gucuranga gitari ndetse no kuririmba byose abijyanisha nagira ngo araza kubanza atwibwire yabanje kutwibwira mu murya w'inanga atwumvisha yuko abizi nagira ngo none atwibwire amazina tubanze tumenye ni muntu ki nakoze nitwa Bisango Sharon ufite imyaka ingahe imyaka 12 uri umunyeshuri riga yego gucuranga gitari uri umwana w'umukobwa imyaka 12 ntabwo bimenyerewe wowe witangiye ryari ese urwe kugezeho nuruhe ne natangiye nyine mu gihembwe cya mbere mbona nyine nibyo byaranungwe kuba ndageze ahantu nariyo gitari ngo bwa mbere nyine byari bibaye ariko nyine mu gihembwe cya kabiri nibwo nyine byaje neza nkumva ndi kubyiyumvamo uyu munsi nkajya nza mu gutya iyi gitari se ufite ni iyande ni iyande wayikuye watangiye ufite gitari oya kubera nyine kubimenya n'ababyeyi banjye babimfashamo nyine barayinguriye tubwire neza ukuntu winjiye mu kwiga gitari se wabyigiye hehe igitekerezo cyo kubyiga cyaturutse hehe ubusanzwe nyine narebaga indirimbo na gitari nyine nkumva ni ikintu gikomeye kuri njye gusa nagiye gutangira secondaire na school aho ngiye kwiga hariyo gitari ntamurayo n'umwarimu witwa mwarimu Ben atangira nyine kumfasha kwiga gitari gusa gutyo mwarimu Ben wari umuzi mbere yo kujya ku ishuri oya niho twahuriye ugezeyo utangira kwiga gitari mu gihembwe cya mbere umwaka urangira uzi gucuranga ukacuranga uniririmbira urebye wenda ukumbira bitekereza gutangira kwiga n'uko waje kubisanga ukabigerera nyuma na bimeze gute mbona ari ikintu gikomeye kuri njye kuko ntabwo nyine mbere kubyakira byabanje kungora kugira ngo wenda tuze gukomeza tuganira tubwira n'ibindi nagira ngo wenda ushake indi ndirimbo n'ubundi wongere ducurangire twumve Thank you.
Sasa gashize manga kasanze ngumijamye katibyo kunyoza ibirenge narakozwe na nyabarongo aywe nyabarongo mugeze temba ora mami orere none ora mami orere none ora mami Sinarinzukwizarijana nabibwiwe na nyina wundi narabwiriwe ndaburara mu gitondo ndabusubira nizirika gashime mu nda ayiwe imbabazi aho ziragatwara ora mami orere none ora mami orere none Ora mami horere none Sharon iyo ucuranga cyangwa se iyo kwitoza gucuranga ntabwo bikurangaza ku buryo bishobora gutuma bitandukira ku masomo yawe Aya ko ku ishuri tugira amasaha yabugenewe yo kuruhuka nuko rero tuba dufite umwanya saa kumi ku ngoro iyo tumaze kwiga tujya kuruhuka nibwo mu mwanya tuba dufite na nimugoroba tuvuye muri etide kwa kubikunda se ntishobora gutuma ubikunda kuruta ikayi bigatuma ari byo ushyiramo imbaraga cyane aya ntabwo byabaho hari ibisanzwe by'imyidagaduro nko kubyina gukina umupira bijya biruhura abantu nka siporo iki bikamurura mu mutwe ku buryo bishobora kumufasha mu masomo gitari iyo bite nje numva ibindi byose uko ibyo byose gitari kuri nje nicyo kintu gituma nduhuka mu mutwe nuko uko bishobora kugufasha no kugira ngo wenda n'amasomo ujye kwiga andi masomo asanzwe waruhutse mu mutwe yego urebye se wenda uko wari umeze mbere utaratangira kwiga gitari uko kwiga byakoroheraga cyangwa se uko byakuvunaga n'uko bimeze ubu ngubu ukabigereranya nyuma na bimeze gute nta cyahindutse habaho umwanya wabyo hako hakabaho n'umwanya ugomba kuza wo kwiga ubu rero ntabwo nta cyahindutse kinini cyane hari abantu bumva yuko umwana w'umukobwa ibintu by'imiziki gucuranga ari ibintu bitari ibye atanashobora abo ngabo nicyo bababwira nabwira yuko ntabwo ari nyine bo bafite uko babifata ko natwe ubwacu kubera tuba dufitemo uruhare runini dufite ukuntu tujya tubifata ariko hari abakobwa ubwabo banitinya bavuga bati gitari ni iby'abahungu ntabwo nabishobora nyine bishyiramo ubwoba yuko batashobora ko nyine bashobora babishyizemo ubushake urebye wenda wowe n'abahungu mwatangiranye kwiga gitari urwego bagezeho n'urwugezeho ni bimwe ntabwo ari kimwe ariko nyine aho bageze nanjye mbasha kubafata ku mbere inzozi zawe mu gucuranga gitari no kuririmba ni izihe ni uko wumva uzagera wenda warangiza ukakiga mu bijyanye n'umuziki cyane ko mu rwanda dufite ubungubu ahantu nko ku Nyundo n'ahandi biga ibijyanye n'umuziki umuntu akabikora by'umwuga cyangwa no kuzajya ubikora byo kuruhuka gusa wenda ukaba ufite ibindi bintu ufite inzozi zo kuzakora nabyo birimo nabyo mu nzozi zanjye birimo ubusanzwe se mbere yo gutangira kwiga umuziki cyangwa se kwiga gucuranga wari usanzwe ukunda umuziki cyangwa wabikunze ari ukubonye aho bigisha gitari narabikundaga cyane n'undi nkunda kumva indirimbo naririmba ako nyine nagiriye gitari nyine nubwo nta kibazo kugira ngo ababyeyi bajye kugurira gitari ni kiba bari babonye urwego bari babonye ugezeho bari babaririmbiye bari babwiye gusa kubizi bahita babyemera kugira ngo bajye kuvuga ngo bakuguriye gitari yaba ugiye bicurangira ukomeze bige gucuranga ufite gitari bari babonye ko ugeze ku ruhe rwego
ubundi narabibabwiraga nyine ko nageze ku ishuri ngacuranga gitari nyine bitangira kuza nko ku ishuri twari dufite nyine ibintu byo kwidagadura ari ku mugoroba uwo mwarimu Ben amastage nza gucuranga bafata video bayohereza papa arangije nyine abimfashamo arampemba nyine nka kuko nikuyemo ubwo yagenda nkajya kuri stage yateye ingurira umunsi wa mbere ubona gitari yawe wifite uvuga ngo noneho nabo ndi kwigira kuza abandi ndi mfite gitari yanjye wumvise umeze gute nushe nicyo kintu cya mbere cyanshimishije ubu ni nk'iki wenda wakizeza ababyeyi kuko hari abashobora kuvuga bati wenda buriya birazamura bizarangaza umwana bizatuma atiga nk'uko bisanzwe n'iki wabizeza nabizeza yuko nazasubira inyuma ngomba ko nubwo harimo n'umuhate hano wo gucuranga ariko nanone mu byo kwigakazamo imbaraga nyinshi cyane n'icyo wabwira ababyeyi bajya bapfukirana abana babo mu mpano bafite bakababuza uburenganzira bwabo kumva ko umukobwa atakora ibintu n'ibi kumva cyangwa se wenda ko umwana wari we wese agiye muri ibi n'ibi byamurangaza n'icyo wabwira ababyeyi nk'abo ngabo ntabwo bikwiye kuko buri mwana afite inzozi ze kandi ababyeyi bagomba kubimufasha mu mwaka mushyigiki ufite akandi karirimbo wongere ukaducurangira yego umva di zirikana yuko isi yacu yameze amenyo ibyo tubona ubu si byo bya kera Turyamano twarumiwe zirikana gusibyo banga ry'umukunzi wihangana ubabazwe no kumutekereza we mama twabashaka kukurya umutima intango maze gutera nibwo butwari izi ndirimbo zose uburirimba warafashe umwanya mu wo kuzumva ukazi ukazifata mu mutwe cyangwa wenda usigura uko ugenda bigagucuranga na kugenda uyiga ukayimenya uko niga nyine gucuranga nabwo birajyana kuko nta muntu ubundi akenshi ni ibintu bibaho yuko umuntu ucuranga gitari n'undi aba azi kuririmba ubwo rero birajyana kimwe ntago se uratekereza kujya wenda ukompoza indirimbo wicurangira uvuga uti ndahimba akaririmbo kanjye nshobora kuzajya nicurangira nanjye bagahimbye byaraje ariko nyine sinahise mbikora ako kanya wumva ufite inzozi zo kuzabikora rimwe na rimwe ukajya ucuranga indirimbo wowe nihimbiye yego biri mu nzira wumva uzaririmba nk'ihesitire nk'indirimbo zimeze gute nimba atari iz'Imana ni iza kera ni iz'umuco nyuma yo kuganira rero n'uyu mwana twanegereye mwarimu Ben umwigisha hamwe n'abandi bana mu ishuri ryo ku Kamonyi Saint Bernadette nagira ngo abanze atubwire ese ubundi biri mu masomo yigisha atubwire uyu mwana n'abandi bagenzi be uko babona ndetse n'intambwe abona bimaze kugeraho murakoze ubusanzwe njye ntabwo ndi mwarimu w'amagitari ibi ni ibintu bafasha mu buryo bwo kugira ngo baruhuke mu mutwe ngira umwarimu w'igifaransa nkaba n'umwarimu w'igiswayire ariko nifuza cyane gukomeza igiswayire kuruta igifaransa kuko amasomo abiri burya aragorana iyo ukomeje rimwe biroroha cyane nkihagera rero nanjye nahageze ndi mushyashya buriya nawe twahagereye rimwe narahageze nk'umuntu ufite impano nsanga hari amagitari atameze neza yari yarapfuye padiri tuza kuganira padiri Majyambere Jean d'Amour tuza kuganira mu ntangiriro ntiyabyumva ariko nyuma tuza gukora akantu navuga ko ari nka repetition aza gusanga aho ndi gukora repetition ahita ambwira ati bya bintu noneho reka dutangire tugure amagitari tunigisha abana turebe ko bazabikunda tubitangira gutyo nta wari uzi ko abana bazabikunda nta wari uzi ko bizagenda bitya ariko naje kwisanga mbona abana benshi cyane bacuranga banaririmba by'umwihariko kuri uyu mwana umwana w'umukobwa w'imyaka 12 urumva wenda yabitangiye atarana yuzuza kubona yitabira kwiga gitari akaba yaranabigezeho umva asigaye azi kuririmba anacuranga nk'umuntu wamwigishije wumva
bigusigira nk'iyosoma cyangwa se bituma wumva umeze ute ku mutima? Anje ku mutima wanje ngira emosiyo nyinshi cyane, nkumva no mu mutwe birandenza, kuko nabatangije nzi ko rwose ari ibintu abantu babavuga ngo gitari zijyana ku ntoki, mbatangiza numva ko intoki zabo bizabarya bakabireka. Ariko mbonye umwana nk'uyu aririmba, sinzi ukuntu numva ku mutima wanjye habaye, numva mfite emosiyo nyinshi cyane, nkumva biranshimishije. Tubwire nka evolution ya buri mwana yagitangira bwa mbere bamwigishwa afata gitari, yumva ko atazanabishobora kuzageza igihe azabimenya, ni ibintu byoroha? Ikintu cyangoye bwa mbere ni ukwezi kumwe kwa mbere, ho ntibaba banazi n'uko bayifata. Abayifata nk'ufata inkoni, wamufatisha urutoki bikanga, ariko mu mezi yagiye akurikiraho urumva hari abo utangirana nabo bafata vuba, kuko abo twatangiranye sibo bakomeje. Kuko kubyiga ni ubushake bw'umwana, ushatse wese araza kwiga, uwize bikamunanira arijyana, uze bigakomeza gutyo gutyo. Ubwo rero mu gutangira ukwezi kwa mbere byarangoye, ariko nk'umezi bimaze kuba amezi atatu urumva haba hari abamaze kubimenya, nese nkora amatsinda noneho nkafunga ngo ni iri tsinda rizigishwa n'umunyeshuri runaka, iri tsinda rizigishwa n'umunyeshuri runaka, itsinda gutyo. Aho bigeze ni amatsinda nayo dusa n'abayakuyeho, kubera ko namaze kubona ko bo ubwabo bishyira ku murongo bakiyigisha. Ubusanzwe ibintu byo kwigisha umuziki tuzi ko ari ibintu bihenze bisaba amafaranga menshi. Abana ni abana bigisha, ariko n'ubusanzwe biga ku kigo bigaho cya interna biga bahaba. Abanyeyi babyeyi mubasaba amafaranga arenga kuri minerivare mubigenza gute? Ntabwo ababyeyi ntibanabizi, ntabwo baba bazi ko ntabwo ibi bintu byishyurwa kuri minerivare. Ni ibintu nk'uko umwana yagera ku ishuri akahasanga bakina umupira akikinira, ibi ntaho bihuriye na minerivare, kuvuga ngo ni isomo biga ngo ryishyurwa na mwarimu wabo ariyo, ntabwo byishyurirwa nabyo. Ni ibintu byaje gusa kugira ngo dufashe abana, urumva nimba ari ishuri ry'abihaye Imana tugomba no kubafasha gukura kuri roho zabo babohotse, ndetse no kumona ku masomo ruhunze mu mubiri muzima, no kuvuga ngo bibafasha kuruhuka, byamafasha kuruhuka n'ubuzima bwabo bukagenda neza, bakaniga bameze neza. Abana se uburyo babyitabira, ndavuga wenda nk'ikigereranyo cy'abana babyitabira ku ishuri ukurikije umubare w'abanyeshuri n'abana umubare w'abashaka cyangwa se abemera kwiga gitari, ubona bangana gute? Ababishaka ni benshi cyane kurusha ahubwo n'amagitari ahari, usanga ari benshi. Njye nta nubwo nkimenya imibare yabo, Sharon nawe yamfashe niba baza, ariko njyewe ntabwo nkimenya imibare, kuko nabaha uburenganzira aho gitari ziba zibitse, sinzi ukuntu babimeze, ni disipurine ahari. Bariyoruganiza nkajya kubona nkabona umwana araje arakomanze ngo turashaka amagitari, bose bakayajyana mu kuyacyura, hari igihe mba ntanahari, ariko naza ukazi mu gitondo nkasanga bayashubije hahandi yarari nk'uko bimeze, nk'uko ona yahasize. Ubona bizamura iki, navuga wenda ku ireme ry'uburezi, ku myitwarire yabo, ku masomo muri rusange? Mbese muri rusange ni iki gitari ifasha abanyeshuri bayiga ku ishuri, uretse wenda kuba ibafasha kuba muri wa mwanya bari kuruhukamo badapfa ubusa? Ibafasha no mu bwonko bwabo, kuko gitari buriya ukwicuranga niko n'imyakura yo mu bwonko nayo irafunguka. Ubundi njye nasanze umwana uzi gitari kenshi ni gake uzamubona no mu manota atsindwa, kuko umuntu washoboye kumenya gitari sinumva ko n'ishuri rya no mu n'ayandi masomo ashobora kumutsinda. Bavuga ko ari ikintu gikomeye, ariko njye simbyemera, akaba ariho mpera nyine mvuga ko nimba gitari bavuga ko ikomera ubwo hari impamvu babivuze, ariko ugasanga umwana arayitsinda n'amasomo kenshi usanga ari kuyatsinda, kandi na discipline bimufasha kuba wa mwanya yari ko bapfa ubusa atekereza ibindi bintu, bimufasha kuba yicaye arimo yiga gitari. Umwarimu umwe ku kigo kinini kiri abanyeshuri benshi bifuza kwiga gitari, ntabwo bizaba imbogamizi yuko bizagera bikakunanira kubera umubare munini w'abashaka kwiga? Ntabwo byananira, ntabwo byanenda, ahubwo birasaba ko buriya nk'umwaka utaha nshobora gushyiraho agakondisiyo gato nkasaba ko umwana wiga bafite gitari ye. Ariko buri mwana afite gitari ye ntabwo bishobora kukunanira. Icyo bana bakora gusa ni ukuzibika neza akajya aza kuyicuranga gusa. Naho ubundi iyo nigishije umwe nkigisha babiri batatu, nsanga hari abandi benshi ntanazi naho n'igihe babimenyeye. Ubwabo ntabwo biga ngo ni uko mpare, ubwabo bafite ukuntu. Iyo nigishije umwe babiri batatu babihagije kakandi mbigishije ndagira nkasanga bakamenye kera. Nk'ubwo Sharon hari ibintu akora, arimo twatangiranye mu bakobwa twatangiranye, ariko hari ibindi bintu azi
ntazi n'igihe yamenyeye kubera ko hari bagenzi be baza wadahari nkabibigisha ubwo aragenda akabegera bakamwereka udushya nabigishije nawe agahita tumenya ibijyanye se wenda no gufasha abana uko busanzwe uretse kubucuranga uri n'umuhanzi hari wenda se urundi rwego gutekereza rwo gufasha abana no kuba bakompoza indirimbo zabo bakaba bazagera aho nyine bakagira composition zihariye zitari zo kuvuga ngo ni ukuririmba indirimbo z'abandi gusa ibi bizabaho icyo nabanje gukora kugira ngo uhimbe ibyawe uhera ku by'abandi narabanje mbigisha amanota mbere na mbere nimara kubona ko bamenya amanota neza bamenye kuyakina mu ndirimbo z'abandi noneho nzabahishurira ibanga ry'uburyo ashobora gufata amagambo ye akayahimbamo akaririmbo ke gatoya iyo ni intambwe izahita ikurikiraho kuko urumva aba bari bari mu wa mbere bagiye mu wa kabiri urumva bose nzakomeza kubigisha amanota kandi barayamenye ahubwo nzabigisha uburyo ya manota ashobora kuvama injyana abo bihimbiye ahubwo mfata ikindi cyiciro kije mu wa mbere baba aribo bafunga nabo ntangira gufungura ubwonko So we did a we hogora we odeze we did a we hogora mwarimu Beni yurebye ikikorwa ukora sakazikora ka buri munsi uhemberwa nko kuvuga uti nigisha igiswahili n'icyongereza n'igifaransa ariko ibi ngibi nkabikora nk'ibintu nkunda nk'ibintu nifuza ko abana nabigisha umuziki wifuza kuzagera ku ruhe rwego nifuza kugera ku rwego ko byuzuye umubare w'abana b'abanyarwanda bazajya barangiza secondaire wenda bazagira amahirwe yo kunyuraho aho nigisha bazagira amahirwe yuko bazaba bafite ubumenyi kuri gitari bushobora no kuzabafasha kwitunga kuko uyu munsi gitari tunza abantu benshi murabizi arabacuranga mu bisope mu amahoteli iki kandi abo bose n'abantu n'ubundi harimo abo twatangiranye twigana bo batakomeje wenda umwuga wo kwigisha nkanje ariko bo bari mu bintu byo gutungwa na gitari bacuranga mu bisope abana rero nifuza ko wenda bazagira amahirwe yuko tuzahura intumbero numva na mbifuzamo njyewe bazagira nuko bazitunga utazagira amahirwe wenda yo gukora ibyo yize ariko azagira amahirwe byibuze yuko azatungwe na gitari acuranga ku mahoteli muri mu mabanda agiye atandukanye ntabwo mvuze agamburuzwa no kuba ibintu ukora bikuvuna ubumenyi nawe wize ubikora nko kubikunda gusa utabihemberwa
Oya, nubundi yanza kubihemberwa nabitangiye kera. Mbona nabisabye nkavuga ati ni mu bimembere bya bintu ndabona hari ukundi meze. Ntago numva atari ngombwa cyane uko ngiye no kubihembesha nyansanga ibintu byampemba amafaranga menshi cyane. N'umuntu ngiye kwigisha nabwira ni we ni nkwigisha ntago uzabona ayo mpemba. Nkabwira ni hitamo ari ukunsanga aho mba cyangwa se ukansanga kazi cyangwa se tukajya tuvugana ubundi buryo nkakwigisha. Kubona ariko nujya kumemba ndakubara nkakubwira ni niduhura amasabiri uzajya ibihumbi bitanu gitari uzayimenya nk'uwo mwaka umwe kandi tuzajya duhura nka gatatu mu cyumweru ugakumva amafaranga arimo kumva nago uzayabona ibi ni ibintu rero nago numva ko ari ibintu byo kugurisha ni ibintu byo gufasha nange uyu niwo musada mbona natanga ku banyarwanda kuva wabitangira se motivasiyo umaze gukuramo ni iyihe wenda bintu bikwankuraje uvuga uti kuba nabitangira aho ngeze nishimira ibi nibikuba narabigezeho uretse wenda kubona amakomanteri anyura kuri channel yange yitwa Mwarimu Beni hari na certificate ku kazi bampaye yerekana guhanga gashya iyi ni certificate irimo wenda turashaka ubundi buryo twayinyuzamo ariko igaragaza ko nahanze agashya kwigisha abana gitari no kwitangira akazi n'igishusho isomo n'igifaransa iyo ni motivation ikomeye cyane kuri jyewe hari cyo bisobanuye kuri jyewe hari harukuntu mbifata nubwo n'amafaranga yabikurikiye sinangombwa kandi ariko kuri jyewe hari cyo mba mbona kuko ni ufite bari abantu bihaye imana harukuntu twe tuba tubazi ko ari abantu babasobanukiwe bagafata igihe bagatekereza bati Mwarimu Beni reka tumugenere twandike amagambo ariho hano tuyandike tuyasinye tumuhe nka motivation kuri jye hari ikintu biba bisobanuye murakoze nyuma yo kuganira rero n'uyu mwana ndetse na mwarimu we twanaganiriye n'umubyeyi we kugira ngo atubwire ese waje kubona impano guteye umukobwa wawe kugira ngo uzamenye ko azi gucuranga mbere akibikubwira ko azi gucuranga wahise ubyemera wahise ubyumva mbese uratubwira nawe ishusho wabibonyemo murakoze cyane njyewe ishusho nayibonye kera akiri mu mwaka wa kane primaire yansabye registre ati nashaka kwandika indirimbo ndayigura ndayimuha sinzi ibyo yanditse n'uwo ntabwo arayinyereka kandi noneho kubera twebwe dukunda gusenga yaririmbye muri korari y'abana ariko nkagenda mbibona ko afite impano numva mbese njye byanjemo amaze kubimbwira ibi by'ejo njya kumubwira gitari yawe nkantunguye ariko ka video nabonye karanshimishije cyane nkereka abantu benshi b'inshuti zanjye navuga ngo uzi ko nagize umuhanzi navuga ntazaba nka Diamond biranshimisha cyane mu by'ukuri ariko bano bana bose baririmbye muri korari abana banjye dukunda gusenga naho ngaho nshobora kuba mbona wenda ariho yakuye impano nkibona umwana w'imyaka 12 umwana w'umukobwa muto yagurya afite gitari no kuririmba ubwo nkumeze ute ndishima cyane narishimye bikabije cyane numvise ni ko indirimbo ye ya mbere aje mu kiruhuko yambwira ati nashaka gitari nyuma y'iminsi ibiri nayo nayiguze twagiye mu mujyi nambwira atoranyiye niwe witoranyirije narishimye cyane pe hari ababyeyi bamwe na bamwe bavuga bati abana biriya bintu by'imiziki n'ibiki ntibibarangaza ababyeyi nk'abo ngabo bafite imyumvire imeze gutyo wowe ubyumva gute ngewe ko ntubyumva ikintu cya mbere nizera umwana wanjye ni umunyabwenge no mu ishuri aratsinda agira amanota meza nta burangare ni ibintu bishobora kuzamurura mu mutwe yakomeza kubikunda akakomeza akabikunda ariko nta kibazo ugiye mfite umwana wanjye hari ababyeyi noneho bagira abana akagira abahungu n'abakobwa akabavuga ati ibi ngibi ntabwo ari iby'abakobwa umukobwa ntabwo yakina umupira umukobwa ntabwo yajya mu by'imiziki ntabwo amenya gucuranga ntiyabijyamo n'iby'abahungu ababyeyi bafite imyumvire imeze gutyo bo bavuga ko iki ngiye rwose umubyeyi namurika umuntu akagira impano ye kubera ko abo mfite buri muntu afite ibyo yiga undi afite ibyo akora undi afite ibyo akora n'abana batatu ariko hari uwiga indege hari uwiga ibindi n'uyu nguyu nakomeza ibyo njye nta kibazo mfite rwose kandi n'ababyeyi bajye bareka abana bidagadure ku kintu umuntu wenda yumva nk'umubyeyi akavuga ati umwana wanjye ndashaka kumurera neza ndashaka kumugira ate umuharibirite nawe afite akandi karirimbo se ugiye kuririmba ari kumwe na papa
Tariki ya mbere z'ukwa munani nibwo wambwiye akazina kawe kukubura n'umwanya muto yeah oh ni nko gusogongera kurupfu yambwiye ibyo munezero iyo maze biramerekeza uri icyifuzo cy'umutima gikomeye ndacyacegura kukwibagiza uwo nkunda najyaga numva ko wahindutse kaho wagiye wahiriwe nafite amafaranga ariko na mutima kuva kera nkiri muto mama yambwiye ko urukundo nirusha numubona uzamumenya namusimbura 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 nacyancegura kukwibagiza uwo nkunda najyaga numva ko wahindutse amafaranga ariko na mutima kuva kera nkiri muto mama yambwiye ko urukundo nirusha numubona uzamumenya nawamusimbura nawamusimbura Papa Charles yubonye umwana ungana gutya aririmba indirimbo nkizi nka mu rugo ntaga yarangaza abandi bana yari kuririmba ngo baze bamushagare yabaririmbire eh na murakoze cyane ntago ndabibona ariko ndabyifuza ndashaka ko nabandi bana bazaza abandi bana abavandimwe byo babona nyine afite gitari kurumva nyine afite umutungo umwe mu mitungo abitse mu rugo abandi badafite baba mubona gute mufata gute yarandenze ntago bifite uko nabivuga na nk'umwe y'indirimbo ntago nigiye nyiza ariko uko nacuranga ariko ndifuza ikintu nifuza mu buzima ndifuza ko yakwigisha n'abandi bana muri karitsiye kandi nzamugira intore nanjye ndi intore iyo uri kuririmba nk'uko uri kumwe na papa ucuranga gitari yakuguriye urumva wishimye hanyuma rero abandi bana batoya bari mu kigero cyawe cyangwa bari munsi yawe bifuza kuziga gitari bifuza kuzakurikira ibijyanye no gucuranga no kuririmba ariko babitinya ngira wenda ubutumwa ubaha cyo nabwira no kwitinyura ko nyine nta muntu udashobora byose yashyizemo imbaraga ze zose nyuma yo kuganira rero na papa wa Sharon no twanaganira na mama we atubwire mama Sharon kubona umwana wawe w'umukobwa muto yungana gutya acuranga gitari anaririmba bwa mbere umenya yuko abizi cyangwa se atangiye kubimenya wabyakiriye gute narabyishimiye cyane kubona umwana w'umukobwa noneho ari n'umwana muto ufata icyemezo nk'iki ngiki cyo gucuranga mbona ari ibintu bidasanzwe kuko mbibona muri wakeye narabyishimiye akubwira yuko azi gucuranga wese ubyemera oya ntabwo nabyemeye kuko nari ntarabibona bikora ariko nyuma naje kubibona umwarimu anyohereje akavideo nsanga ari byiza kandi mbona abishoboye kwari ababyeyi se bajya bumva yuko wenda umwana w'umukobwa
agomba kumenya isuku, agomba kumenya itundi tuntu two mu rugo atagomba gukora imirimo imwe n'imwe akuvuga ngo ni iby'abahungu, wowe kucyo utabyumvise gutyo? Oya, njyewe numva yuko umuntu wese ikintu cyose yumva agishyizemo ubushake agomba kugishobora. Ubu ngubu nta mukobwa nta muhungu. Kera abakobwa barahezwaga, ariko ubu ngubu abana bose ni abana. Icyo umwana ashoboye impano yiyumvamo arayikora kandi akayishobora. Sharon se yajya agera aho mwicaye rimwe na rimwe wenda akacuranga ukumva akagusogongeza ku bintu amaze kugeraho? Ajya abikora, ajya abidukorera hano mu rugo. Sharon, ngaba rero wacuranze turi kumwe na papa, noneho uracuranga na mama turi kumwe kugira ngo uhereke abantu yuko na mama y'umwicaye muri kumwe n'umundi ujya umucurangira. Sinzi uko bigenda, sinzi no kubikora. Tegete biratungana, hari ukuntu bikora. Iyo tegete biratungana, nakikunanira, nakikunanira. Itegete biratungana, hari ukuntu bikora. Itegete biratungana, hari ukuntu bikora. Itegete biratungana. Mama Sharon, iyo wumvise cyangwa ukareba intoki ze ukuntu aba akora ku mirya, abantu benshi n'undi bareba abantu bacuranga gitari bakagira ubwoba, bakabona ni ibintu bidasanzwe. Wowe yabikora ubona ari ibintu byoroshye? Mba mbona ari ibintu bitoroshye, mba mbona ari ibintu bikomeye, ariko burya iyo umuntu ashatse ikintu aragishobora. Iyo agishatse aragishobora. Gira icyo ubwira ababyeyi bose batumva yuko bagomba gushyigikira abana mu mpano zabo, bumva ko ibintu nk'ibi byarangaza umwana, bumva ko byamutesha amasomo, n'icyo wababwira? Njyewe numva yuko ababyeyi abana bacu baba bafite impano zitandukanye. Buriya rero umwana iyo yumva yifitemo impano n'ukuri arayikora kandi akayishobora. Njyewe uno mwana twigeze kuba tugenda dukora siporo, duca ku muntu aransaba. Asabye ndamubwira nti nta mafaranga afite, ariko nari mfite 1000. Nzi ko ndi bukigure umugati dutashye. Arambwira ati mami, ati kuki udahaye uno muntu amafaranga kandi uyafite? Ndamubwira nti Sharon, ntabwo uri burye umugati se? Ati yati yamuhe njyewe nta mugati ndi burye. Nti ati tugeze imbere arambwira ati ariko urabizi nti? Ati njyewe ninkura nzubaka inzu nini, nindangiza ngo uri imodoka ngure na gitari. Ati ubundi njye ngenda shakisha abana ku muhanda b'impfubyi, abari ku muhanda bose bamaye bobo. Ati njye mbatwara muri ya modoka yanjye ngende bashyire muri ya nzu nini. Ati nta gitari yanjye njye mbacurangira. Kandi yabimbwiye ari umwana muto akiga muri primeri. None rero urabona ko impano ze nako inzozi ze zirimo gusohora. Ubwo rero njyewe nashishikariza ababyeyi y'umwana ubundi avuga ikintu akiri na mutoya, hari igihe agikurana, twajya tureka abana mu mpano zabo zitandukanye n'ukuri bakabikora, kuko bijya bibagira umumaro. Murakoze cyane Mama Sharon. Murakoze namwe.